bavuga ngo imana bavanye mu cyerekezo mu Kigali none saba navuye i Kigali bo bazashimba iki niba ubutumwa bwawe ubwo burashize rero ubutumwa bushira ntago ari ubutumwa buri rusange niba uvuga ngo imana iguhaye imodoka nugira shanu uzakomeza kuvuga iki impamvu nyine ni iyi nuko abantu barabeshya tubigeze bakizwa njye mbona batarakijijwe bamwe barabeshya kubera inyungu ziri mu madini no mu itorero urabona ukino kera gusenga ntabwo byabigezweho urasengaga ukaba uri umuntu uvuye muri sosiyete y'abantu bakakwanga bakonora ubuze ubwenge ubu rero ntawe utagira idini nuko umuntu wese upfuye agomba kumenya ahantu yasengeraga hari izindi nyungu rero zitari ubugingo ziri mu madini umuntu rero arimo abantu babiri hari umuntu w'inyuma tubona utungwa n'ibiryo by'inaha akanasaza nkuko nabyo bisaza ibiryo turya birasaza ubwo rero n'umuntu ubirya nawe arasaza ariko umuntu iyo bivuze ngo yavutse ubwa kabiri nduvuga ngo yari yaravutse rimwe abyawe n'ababyeyi bazwi yamaze kwakira kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe aba yongeye kuvuka ubwa kabiri uwo murubutsi wa kabiri rero urwo ruhinja ruvutse rukeneye kurya rukeneye kurya ibyo kurya by'umwuka kuko ni umuntu w'umwuka akira n'imirire y'umwuka imirire y'umwuka rero irimo ijambo ry'imana irimo izo ndirimbo irimo amasengesho ibyo byose bifata wa muntu kugira ngo nawe azarangize neza hanyuma umuntu w'inyuma iherezo ry'abari bituye pawulo yaravuze ngo nubwo umuntu wacu w'inyuma asaza umuntu wacu w'imbere ahinduka mu kigo bwije uko bukeye ikiganiro cy'amazi y'umwuka dutanga rero cyangwa izo nyigisho kenshi dukunze gutanga ubundi bibiliya ivuga ko tutagombye gusaza kabiri umuntu w'inyuma yagombye gusaza kuko aremye atyo aremye ku buryo asaza ariko umuntu w'imbere yagombye kuba mushya uko bwije uko bukeye kuvuga ngo agombye gukizwa buri munsi gukizwa umunsi ku munsi mugenda mwegera kuva mu isi muba abantu beza kurutaho ariko icyababaje ni uko usanga uko umuntu atinze mu idini cyangwa mu itorero agenda asaza kabiri inyuma ho gusaza ntacyo abikora ugadasaza ariko ugasanga n'imbere agenda aba umunyabyaha kandi iyo yinjiye mu itorero uba ubona ari umuntu umuntu ukibatizwa uba ubona ari mwiza ukigira umubatizo kuruta utinze mu rusengero biterwa n'ikirere kuki uwo muntu asaza nabi birangira bite ugasanga ibyaha umuntu yari yarihannye agenda abikora kandi akabikora ari mu rusengero ntiyaruvuyemo ngo agende ngo abe umupagani bigire inzira ahubwo akagenda akora ibyaha bikaza gutuma iherezo rye riba ribi bibiri ikavuga rero ngo iyo baza ko abanyabwenge bari kwita ku iherezo ryabo abantu benshi rero ntibajya batekereza uburyo bazasoza urugendo niba uri umuhanuzi wagombye kugenda ube umuhanuzi mwiza ukazasaza uri umuhanuzi mwiza niba uri umuhanzi wagombye kuba uri umuhanzi ukaba uri umuhanzi uko watangiye umeze ukarushaho kuzasoza urugendo rwawe uri umunyamwuka ariko usanga kubera amafaranga ari muri ubwo buhanzi baha abantu amashyi bamuha gusa n'ab'isi barangira baraguye nicyo nita amasazi ni ukurangiza urugendo rwawe ukera imbuto ugishimwa n'imana n'abantu ndetse nawe ubwawe wihamana ukavuga uti rwose uko natangiye ndabona bwenda bishobora kuba byiza kuko nta muntu ucuruza ahomba iyo ucuruza ukagenda utakishobora kurangura ni ukuvuga yuko ugenda uva mu bacuruzi niba ari umuntu rero w'imana yarasengaga akaba atagisenga urumva azarangiza ati niba yirindaga ibyaha akaba atakibyirinda urategereza ko bizarangira bite abantu benshi b'imana rero bajya batangira neza bagasoza nabi nicyo cyita amazi yo mu mwuka ni ugusoza neza umuntu w'inyuma we azarangira ariko no mu mwuka soza uri umuntu ukwifuzwa soza uri umuntu utaraguye pasite turi gusoza wenda ku masaziro y'umwuka reka tuze tuvuge ku ijambo gupfa nimwe nigeze nkurikira aho wigisha uravuga uti twe twarapfuye ubundi twe twarapfuye uku gupfa uvuga ni ugupfa kumeze gute tuze tubihuje n'ijambo ukuri kutakigaragara mu bantu reka wenda tuvuge tuti no mu bakozi b'imana bamwe ntibavuga ukuri kubera wenda impamvu niba ari urwo rupfu turaza kureba ko ariho bihurira iri jambo gupfa na bibiliya ndetse n'umwuka wera n'ubuzima busanzwe muri kristo bihuriye hehe urakoze cyane bibiliya ijya ivuga amagambo meza mu ijambo ryiza nkunda muri bibiliya riravuga ngo ni uko namwe yarabazuye niko birivuga ngo mwebwe mwari mupfuye muzize ibicumuro n'ibyaha byanyu ubuntu nibwo bwabakijije ni ukuvuga ngo iyo umuntu imbere y'imana umuntu ukora ibyaha wese abanyabyaha ku mana bameze nk'abantu bapfuye abagenda imana imubona nk'inkumbi iyo umuntu akijijwe rero akava mu byaha ku mana bazutse ibuka umwana w'ikirara yari ariho yarataye se ariko umunsi yagarutse se yabaze ikimasa amwambika imyenda myiza aravuga ngo yari yarapfuye none abaye muzima ni ukuvuga ngo gukizwa ni ukuva mu rupfu ujya mu bugingo ari na mpamvu yesu yaje
Bibiliya yavuga ngo kuko Imana yakunze abari mwisi cyane byatwitanga Yesu kugira ngo umwizera atarimbuka aho gahubwo ubugingo buhoraho. Nuvuga rero ngo gukizwa ni ukuvuga ngo ubukijijwe igiki dukizwa iki? Dukizwa iki ahubwo dukizwa iki? Dukizwa urupfu rwa kabiri uzarya abanze b'Imana. Ni ukuvuga rero ngo tugendana ubuzima. Ntabwo tuzajya mu ijuru tugezeyo ahubwo turiyo. Kuko Yohana yaravuze ngo bakundwa ubu turi abana b'Imana turimo none uvuga ngo niba ndi umwana w'Imana ndiwe none uko nzasa niko kutaragaragara ariko mba ndi umwana w'Imana ngenda muri Kigali ibyo nibyo nita kuzuka kuzuka kwa mbere kubaho ni ukuva mu byaha ukinjira mu bugingo kuyoborwa n'umwuka w'Imana ibyo bita kuzuka hanyuma waruvuze ati kuki no abantu nta kuri bakigira batakivuga ukuri ngo izi nyigisho zitambuke impamvu nyine ni iyi n'iyi nuko abantu barabeshya ntibigeze bakizwa njye mbona batarakijijwe bamwe barabeshye kubera inyungu ziri mu madini no mu itorero urabona kino kera gusenga ntabwo byabigezweho warasengaga ukaba uri umuntu uvuye muri sosiyete y'abantu bakakwanga bakonora ubuze ubwenge ubu rero ntawe utagira idini nuko umuntu wese upfuye agomba kumenya ahantu yasengeraga hari izindi nyungu zitari ubugingo ziri mu madini cyangwa ziri mu matorero harimo icyubahiro icyo kiri mu itorero no mu madini ku buryo niwe utajya mu ijuru nibura wazakuramo icyubahiro ikindi cya kabiri harimo icyo bita amafaranga ubu akazi karabuze kino gihe abantu babuze akazi bamaze kubura akazi ubwo rero mu madini niho hantu wabona akazi nta na diporome bakubajije nta na egizamu mukozi ahandi hose ujya gukora akazi uberekana diporome wize aho wize ugapasa egizame none ahantu wajya mu gitondo ukabyuka uhabwa umushahara munini n'imodoka iparitse imbere yawe kandi konta ridashira urumva ni mu idini gasigaye urumva ari abantu bajya mu madini no kugira ngo babone aho kazi nubwo batajya mu ijuru bakazahembwa imishahara icya gatatu kubera amateka twaciyemo bamwe tugira n'imiryango urumva ari ahantu ukeneye ahantu hasigaye umuryango ni mu nsengero bazagukorera ubukwe bazagutwerera bazabana nawe hari izindi nyungu zitari ubugingo ziri mu madini izo zituma rero abantu ukuri bakureka bagakurikirana ibishira ikindi kigaragaza ko abantu bangana no kuvuga ukuri ni uko bakurengana iyo uvuze ukuri hari inyungu buru kuko abanyabinyoma barabihemberwa hari akazi uhabwa ugasabwa yuko uzajya ubeshya kugira ngo ukagumeho iyo ugiye mu byo kuvuga ukuri no gushyira ahagaragara ukuri nubwo basaba bakuzi hari inyungu utakaza imwe mu mpamvu ituma abantu batavuga ukuri ntibakijijwe niba batarakijwe kandi niba barakijwe kandi baraguye ahari babivuyemo ikindi babara imibare agasanga najya mu by'ukuri aratakaza inyungu za kino gihe ariko bibiri katubwira ngo abatubanjirije barebaga kuboneka barebaga kubitaboneka icyo ni cyo nabasha kuvuga ibijyanye n'ukuri kw'ijambo ry'Imana kino gihe hanyuma rero nk'ahantu ibyo bintu bigaragara ko abantu bakurikiye indamu cyangwa se izindi nyungu zitari ubugingo niyo nama twagira aba bashumba niyo nama twagira aba babishop n'aba baposo bafite abantu bashobora kuba baraje muri iri torero bakurikiye ibi bintu kugeza ubu bibiliya iravuga iki kuri ibi bihe tugezemo no ku ijambo ukuri bibiliya iravuga ko mu bintu ngo bazizi bamatwi ngo batumve ukuri wari uvuze ngo inama twagira abayoboye abantu b'imana hari ikintu uravuze ngo inama twabagira ahubwo uretse n'iyo bagira abandi nabo niyo bakwigira kubera ko iyo urebye ibintu amadini avuga ibintu bigisha uba ubona ari ukuri ntabwo kandi bigisha ibinyobwa bigisha ukuri bigisha amagambo yanditse muri bibiliya ikibazo kiri kubishyira mu bikorwa ntabwo ikibazo ari uko ntabwo ari teoroji twabuze ngo tubure amashuri ya bibiliya tubure indirimbo nyinshi zo gushimisha n'izo mugakiza dufite bibiliya isanzwe cyane n'irishyashya ntabwo ikibazo cyabaye ko twabuze ubutumwa ahubwo ibyo tuvuga ntitubishyira mu bikorwa kandi icyo kibazo na cy'abafarisayo bagiraga bavugaga ibintu badakora inama nagira abanyamadini rero nuko bibiri ivuga ngo kwizera kwayo ni kuruta gutuma abafarisayo ntabwo muzabyinjiramo nituve mu bufarisayo tuvuge ukuri binatuma n'abantu bisi baduseka abantu bisi benshi bazi ko amadini ari ukwihahira kuko ni bande bibye ni abanyamadini ni bande babesha ni abanyamadini ni bande barwana ni abanyamadini baraza kugira inama abayoboke babo nabo batayigiriye ntibabuze bigira inama nibamara kwigira inama bo binjire mu ijuru baryinjizemo n'abandi ntabwo mvuga bose ndavuga aho byananiye ariko birakwiye ko kino gihe icyatuma byose bihinduka ni uko twakubwira kwibuka uko Yesu yavuze icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera naza dukeneye pantekote rero pantekote itari izina ngo turaba pantekote umupantekote ntabwo ari izina umupantekote ni ubuzima bwuzuye umwuka w'imana bunesha icyaha kandi bugahamya ibyo kristo yadusigiye ubu ari cyo nabasha kubivuga reka tugushimire wenda dusoreze kuri aka kantu dukunda kwifashisha cyane abavugabutumwa iyo tubabonye cyane barize teoloji
hari amagambo Paulo yagiye avuga abantu bitiranya bakavuga ngo Yesu yavuze gutya nyamara ari Paulo yavuze. Hari nayo Yesu yagiye avuga bakavuga ngo Paulo yavuze gutya kandi ari Yesu wayavuze. Ese aya magambo wowe harayo wabuzi abantu bitiranya, hanyuma ni iki watubwira kuri aya magambo abantu basobanukirwe? Si Paulo wavuze gutya, ni Yesu wavuze gutya. Si Yesu wavuze gutya, ni Paulo wavuze gutya. Byadufasha cyane. Amagambo Bibiliya teoloji ni iki? Teoloji ni uburyo abantu biga amagambo y'Imana n'igisho z'iyobokamana, ariko amateoloji ni menshi. Nanone ba teoloji ni menshi, hari amateoloji abivanga atabaza iby'agakiza n'amateoloji abashingiye ku gakiza. Ibyo ntabwo nabitindaho, ariko ibyo kumenya ngo ni Yesu wavuze ibi cyangwa si Yesu wavuze ibi, kubimenya biroroshye. Hari amabibiliya amwe wagira icyo kibazo cyo kumenya amagambo yavuzwe na Yesu n'ayavuzwe n'abantu, kuko Bibiliya irimo amagambo yavuzwemo n'abantu, ayavuzwemo n'inyamaswa. Kumva ngo inyamaswa iravuga ngo murebe n'inzoka iravuga, urumva Bibiliya ntabwo irimo amagambo yavuzwe n'Imana gusa, irimo n'ayavuzwe n'abantu, harimo n'ayavuzwe n'abadayimoni. Kuko uzasanga ijambo rivuga ngo abadayimoni baravuga ngo duhure he mwami, ntabwo bigizwe n'amagambo y'Imana gusa, bigizwemo n'amagambo avuzwe n'abadayimoni, avuzwemo n'amatungo, ayavuzwemo n'abapagani, harimo n'amagambo avuzwe n'Imana. Washaka kumenya amagambo Yesu yivugiye ubwe, hari Bibiliya zihari zayashyize mu mutuku. Icyo kibazo cyarakemutse, icyo kibazo nticyabayeho. Ariko abantu bavuga bateka dushaka amagambo yavuzwe na Yesu gusa, kuko iyo wasomye Yesu ukayavanga ntumenye uwo yavuze. Ariko hari amabiliya amwe yerekana amagambo Yesu ubwe yivugiye. Kenshi usanga ayo magambo Yesu yavuze ari mu nyuguti zitukura. Washaka kumenya izo Bibiliya namurangira aho yazikura, nahariya hari iwacu kunguriza kuri ADEPR wabona kuri Bibiliya ADEPR, izo Bibiliya zirahari n'ahandi yazibona, zanditsemo amagambo Yesu yagiye avuga ku giti cye atari aya Pawulo. Ikindi kandi Pawulo nawe bivuga ko Pawulo avuga amagambo y'Imana yavuze atazi ko bizaba Bibiliya. Abantu bakwiye kumenya ibyo nabyo. Ntabwo Pawulo yarimo yandika Bibiliya, Pawulo yandikiye amagambo yandikira abantu be baziranye, yandikira Timoteyo ibaruwa y'umuntu baziranye. Impamvu harimo amagambo ngo uzandi impu zanjye nzaza kwiyogoshesha mbere y'uko imbeho ibaho, yarimo yandika ibaruwa yandikira umuntu baziranye. Hanyuma ayo mabaruwa Pawulo yanditse wayireba, Pawulo yandikiye nka Timoteyo, Timoteyo yayisoma agasanga yafasha n'abandi bantu, iza kukwirakwira gutyo. Ariko ntabwo Pawulo yanditse biriya bitabo yandika Bibiliya, ahubwo ni abandi bavuze bati aya magambo kadufashije wayegeranye. Ariko ntabwo ku giti cye Pawulo umuhamagaye akazuka ukamubaza niba yarimo yandika Bibiliya, yavuga ati reka da, ati yarimo yandikira inshuti zanjye. Ariko amagambo yaje kutugirira akamaro, tukwiye kumenya ko ari aya Pawulo. Rero yandikiye Filipo, yandikiye Filemoni, yandikiye Abakorinto, asubiza ku bibazo bari bafite. Ariko nanone itorero rije kureba risanga amagambo yatugirira akamaro mu gihe cyacu, turayifashisha nkatugirira akamaro. Akavuzwe n'umuntu ayabwira abantu baziranye, harimo n'impamvu, harimo n'ibintu bavuganaga by'icyo gihe. Ikindi kintu haravuga uti kuririmba neza muri iki gihe si ukwambara muri ubu buryo, ahubwo ni ukwambara muri ubu buryo. Mwe nk'umupastori wemera ibikorwa by'umwuka wera ndetse n'imvugo y'umwuka wera, kandi ufite inararibonye nubwo ntawe ugira inararibonye mu bintu by'Imana, ariko imyaka ufite mu bishumba irakwemerera kuba hari impuguro cyangwa se n'inama watanga ku bantu bashaka gukora ivugabutumwa ariko bagendanye na iterambere rigeze, cyangwa se bavuga bati ivugabutumwa turimo turarikora ariko turagendana naho iterambere rigeze? Ugize neza, iterambere hari iyo tubifuraza ngo ni inevitable, nta guhitamo kutaribamo. Ni ukuvuga ngo iterambere nta mahitamo ufite, ubishaka utabishaka iterambere rigusaba kubana naryo. Nk'urugero mu gihe cya Yesu nta kamera zabagaho, iyo za kuba zihari ntibari gukina filime ya Yesu, ahubwo bari kuzana ibyo biterane bya Yesu tukabibona. None ntabwo Yesu yariho ariho za kamera n'amatelefoni, kino gihe arahari. Ni ukuvuga ngo twebwe dufata igihe turimo ngo tugisubize inyuma, imodoka zaraje mbere hariho amafarashi n'indogobe. Tuzavuga rero ngo njyewe ngo ni umuntu udakora iterambere kandi ufite telefoni, ngo dukora iterambere kandi waje mu modoka. Ni ukuvuga ngo ibintu bizagenda bihinduka, ahubwo akaba dukora iki? Dufata iryo terambere rihari tukaribyaza umusaruro, twamamaza Kristo. Ariko ryo ntabwo riza ngo ridushyiremo ibyaryo gusa, kuko naryo rije na Satani arikoresha. Ke dukwiye kubanza kumenya Satani ntiyakoresha ibidahari, akoresha amakompiyuta, akoresha amatelefoni. Ariko n'umuntu w'Imana twafata ibyo Satani ashaka kwangiza by'iterambere tukaribyaza umusaruro, bigahisha Imana icyubahiro. Iterambere ubwaryo nibwo buzima tubayemo, twafata rero ibyo bintu Satani ashaka gufata bikaba bibi gusa,
tukabihindura umugisha kuko twebwe duhindura ahantu umugisha mbere yavuga ngo uzabiriza ubunane na kandi avuga ngo ngwahungize mu gikombe kitwa baka bahahindura umugisha tuzafata iby'isi ndi gukoresha iterambere twebwe tubihindure mu byo guhesha Imana icyubahiro ariko nanone umwuka w'Imana aho ava akagera ababanye n'umwuka w'Imana nta mwuka w'Imana ari umwuka w'abatindi n'umwuka w'abantu batize n'abasubiye inyuma umwuka w'Imana agendana natwe buri munsi abana natwe no mu iterambere ibitari ngombwa akabitwereka kuko yavuze ngo azababwira ibyenda kubaho azababwira ukuri kose kuko azabana namwe mu iterambere harimo n'ibitari ngombwa tudakeneye cyangwa bifite ingaruka mbi kuri twe umwuka w'Imana impamvu akeneye ni kujya turangira ngo icyo si cyo kandi tufite umwuka w'Imana natuyobora tukamenya yego na wuya niba kandi tunavuga ku iterambere siribi ahubwo turi byaza umusaruro ukwesha Imana icyubahiro bo umugome wacu ni igihe cyangwa se umwanzi wacu ni igihe ariko reka tubashimire ikiganiro tugiranye ndetse n'ubutumwa mubashije kugeza ku bakurikiye ibyahishuwe TV tubasezeranye kandi ko nitumenya nanone ko mwagarutse mu Rwanda tuzabasanga tukababaza bimwe mu bibazo abakristo bibaza umugeni wa Kristo yibaza muri iki gihe byamufasha muri iyi nzira ijya mu ijuru kandi rwose turahamanya n'umutima wacu ko muzatwemera tukaganira kuko ari birimo mu nshingano zanyu muri abavuga ubutumwa bwiza muri abamisiyoneri mugomba kugeza ubutumwa ahantu gusa kandi twasuza tuvuga tuti le message universel cyangwa se ubutumwa bukwiye isi ni ubuye ugize neza cyane nagize umugisha wo kuba ku mugabane wateye imbere buri burayi n'ubwo byabyaye iterambere ryo ku isi kandi ndi mu gihugu kigihatse ibindi mu burayi igihugu cy'ububirigi nicyo niyo kapitale ya niyo europeyene umuryango umwe ugahubwo by'uburayi ni homba uburayi bwateye imbere ya amerika imbere ya aziya kuvuga ngo abagiye muri aziya abagiye muri amerika na afurika byose byaturutse mu burayi ni homba rero uraho kumbaje ikibazo kabuguti n'ubuhe butumwa wavuga hano ukabuvuga ahantu hose bakakora ubu butumwa abenshi turirimba ibituririmba kenshi muri afurika hajya usanga tuvuga ubutumwa bujyanye n'ibikomere niba umuntu yarashonje kabariye ubwo ni indirimbo yuko imana igahura kandi ntagabeshya ariko hari ibindi bihugu bimaze imyaka birya bitazanasonza none ubwo butumwa uvuga uzabugeza ubwo bwirimbo iki ubu butumwa kwicara mu ndege no kuyigendamo hari ibihugu bimwe indege hari indege nagiyemo navuye mu Bubiligi njya muri Suwede nishyura urumva narishyuye amayero 20 ibihumbi 20 by'u Rwanda urumva umuntu amubwira ngo ufite ishimwe ry'indege mu gihe indege hari nizo muri karitsiye indege banazikora bazigendamo nta utayizi nta mu by'ukuri ubutumwa buri universel ubutumwa wajya n'ahantu hose bugakora ni ubutumwa buvuga amahoro Yesu atanga kuko nubwo bakize barayabuze ntabwo inzi yatanga nta mugabane amahoro Yesu atanga Yesu yaravuze ngo ngiye kubaha amahoro kandi si no kuyaduha yadusigiye yavuze ngo mbasigiye amahoro simba nk'uko isi itanga ayo mahoro Yesu atanga rero umukozi wo mu rwego yafite agira umunezero ungana na shebuja umushoferi yafite agira umunezero ungana na nyir'imodoka umuzungu yafite anezerwa kimwe n'umwirabura ni ikita rusange Imana yaduhaye amahoro ava mu gakiza nta handi aboneka ni muri Yesu gusa niyo mpamvu rero nabwira abantu ngo ubutumwa budakoze isoni ubutumwa bw'umusaraba wa Kristo butuvana mu byaha tukabona amahoro isi itagira ayo niyo mesaje ubundi ijambo rikuru aba ari ryo akwiye kumenya n'abavuga butumwa bose ni 3 Yohana 16 havuga kuko Imana yakunze abari mu isi cyane yatuma itanga umwana wayo ikunda ari we Yesu Kristo uwo mwizeye akino gihe abanyafurika baravuga ngo umwizeye abona inzu umwizeye ngabona imodoka ngo umwizeye ajya muri Canada uwizeye Yesu utakurwa n'isoni ariko Bibiliya ikavuga ngo umwizeye ahabwa ubugingo buhoraho ngubwo ubutumwa buri universel ubutumwa bajyana ku muzungu mu buti mfite amahoro nahawe na Yesu ariko uvuze ngo ufite ibiryo ufite inzu wasanga abapagani bagira amazaruta y'abakristo uvuze kwiga ni Kristo yahuvuka n'imibereho wagize n'ese abana bacu abavuga bafite ubutumwa ngo buvuga ngo Imana bavanye mu kirwa Kigali none se abana bavuye i Kigali bo bazashimba iki niba ubutumwa bwawe ubwo burashize rero ubutumwa bushira ntabwo ari ubutumwa buri rusange niba uvuga ngo Imana iguha imodoka nugira eshanu uzakomeza kuvuga iki ubutumwa bukenewe ni uvuga ukuntu Yesu akura umuntu mu byaha akamuha amahoro akagira ibyiringiro by'ejo hazaza nyuma y'ubuzima Imana ibahe umugisha Imana ibahe umugisha cyane mubyeyi mugize neza